reka ntangire mbabwire simbona abantu batungurwa na perezida wacu muri ibyo ngibyo hari sinyi hari yerekanye ahantu henshi yerekanye ahantu henshi panafricanisme muribuka muri 2013 akuraho amaviza iyo ni sinyi ya mbere nziza hanyuma yigeze ku inama ariko mbareje sinari mu Rwanda ariko nabikurikiraga ndi hanze yigeze ku inama muri convention we basohora passeport africain kumwe na Idrissa Déby hanyuma ubu rero icyo ushaka kuvuga aho ngaho mvuga ko hari amarakini ya politiki mufite gushimira ibyo bihugu umva ngo bafitanye ibibazo ntabwo bafitanye ibibazo n'abaturage yego uyu muperezida abaperezida babagenzi abakorege kugirana ikibazo n'umukorege ntabwo ufite ikibazo n'igihugu ufite ikibazo n'umukorege udahoraho perezida wacu ntabwo afite ayo marakine politike we ibyo akora arabizi arashimira igihugu ntashimira individu niba ashima Kongo ntabwo ariko yashima Kisekedi bafitanye akabazo muri iyi minsi ashobora no kuzakemukana ko niba ashimira Burundi ntabwo ashimira perezida ndayishimiye uriho uyu munsi arashimira population burundese arashimira population zayihwazi ubukongolezi rero ibyo ngibyo mutandukanye amarasiyo y'abaperezida babiri n'amarasiyo y'igihugu uyu munsi rero iriya Sahel ntabwo ibiriho iyo hataba izindi mbaraga natwe rero ni occasion ni opportunité tutagomba kwitesha ku buryo twava muri ibi badushyizemo ntabwo twishimiye intambara za buri munsi ntabwo twishimiye ubukene bwa buri munsi ntabwo twishimiye ko abana bacu baba barwanira visa ibyo ni ibintu twagombye guhaga ubu rero ni occasion à ne pas rater ni igihe cyiza cyo kuprofita tukava muri ibyo ngibyo ubona nk'iyi message ya Perezida Kagame yo gushima agashimira ibyo bihugu ikwiye gukurikirwa n'iki wenda ku ruhande rw'ibyo bihugu bindi yashimiye cyangwa se n'abaturage ikwiye gutanga iri somo iyo message sinzi umuntu utayiprofita sinzi uwo ari we njyewe ndumva ishimije cyane kandi irama courage ya projet nakubwiye igitabo irama courage n'uwo afite icyizere sinzi ko abantu bose bayumva gutyo ariko abenshi cyane cyane nk'urubyiruko bagombye kuyumva ko iri positive nta n'iyindi ndabona ameze nkayo reka ngushimire wo kurikira Ukwezi TV uri mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye n'abadukurikiye bari mu mahanga hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye uyu munsi turi kumwe na Dr. Rusaba dukunze kuganira ku ngingo zitandukanye zibanda cyane cyane ku kwishyira ukizana kwa Afurika mu gihe Perezida Paul Kagame yari kuvuga ijambo mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi hari ikintu yakoze cyatunguye abantu benshi abongera bigaruka aho ku mbuga nkoranyambaga yashimiye ibihugu byafashe u Rwanda mu gihe cya Jenoside ndetse na nyuma yaho abantu benshi batunguwe n'uko mu bihugu yashimiye harimo u Burundi bubanye nabi n'u Rwanda harimo Congo ibanye nabi n'u Rwanda ibyo bihugu navuga ngo no muri kano karere nibyo bihugu bitari byohereje abantu muri delegasiyo zaje kwifatanya n'abanyarwanda mu kwibuka ariko arabishimira abantu benshi byarabatangaje ariko nabonye n'uko kuri komantere bavuga bati ni intambwe nziza hari umuhanzi umwe waririmbye ngo icyo dupfa na kiruta icyo dupfa yo kuzirikana ko ibyo bihugu nubwo uyu munsi byari bitameze neza ariko ari abaturanyi hari ibindi byiza ibyo bihugu byigeze byagirira byakorana n'u Rwanda iyo sinyo yo gushimira ibyo bihugu wowe yumva gute Dr ikibazo ntabwo abantu benshi ntabwo bajukiye politiki niba ikindi amba reka ntangire mbabwire simbona abantu batungurwa na perezida wacu muri ibyo ngibyo hari sinyi hari yerekanye ahantu henshi yerekanye ahantu henshi panafricanisme muribuka muri 2013 akuraho amaviza iyo ni sinyi ya mbere nziza hanyuma yigeze ku inama ariko mbareje sinari mu Rwanda ariko nabikurikiraga ndi hanze yigeze ku inama muri convention we basohora passeport africain kumwe na Idrissa Déby hanyuma ubu rero icyo ushaka kuvuga aho ngaho mvuga ko hari amarakini ya politiki mufite gushimira ibyo bihugu umva ngo bafitanye ibibazo ntabwo bafitanye ibibazo n'abaturage
Yego. Uyu mu prezida aba prezida babagenzi bakurege kugira ikibazo n'umukurege ntabwo ufite ikibazo n'igihugu. Ufite ikibazo n'umukurege. Udahoraho. Sibyo. Nibyo umuntu akubabwira. Population irukwaye abaturage cyane ko nibyo bigashimira ubwo butegetsi bwari icyo gihe subwo buhari ngo voilà c'est ça rero prezida wacu ntabwo afite ayo marakine politique we ibyo akora arabizi arashimira igihugu ntashimira individu niba ashima Congo ntabwo ariko ashima Kisekedi bafitanye akabazo muri iyi minsi bashobora no kuzakemukana ko niba ashimira Burundi ntabwo ashimira prezida ndayishimiye uriho uyu munsi arashimira population burundaise arashimira population zaïroise ou congolaise eh le byo ngibyo mutandukanye amaratio y'aba prezida babiri n'amaratio y'igihugu niho naho hano ngira ngo amaratio y'igihugu yo nikiye kidashobora gupfa kurangira oya nibishoboka ni population kandi wumve ni société buri ya société ni nka jardin harimo amabara menshi sosiyete ni nka jaride niya beaucoup de couleurs ntabwo ushobora gusanga mu gihugu abantu bose batekereza kimwe ibyo ntibishoboka nk'ubu ngubu ushobora gusanga na n'umuyobozi w'igihugu afite ikibazo na kiriya gihugu ugasanga harimo abandi bavuga tuyari mugire gutya na gutya tufite kandi ibihugu turi bamwe ibihugu byose turi bamwe yakubwiye ibyo gusa none docteur iyo abantu benshi bavuga ibibazo biri muri kano karere usanga bavuga ko bishingiye ku mateka ndashaka ko tureba ku ruhando rwa Afurika muri rusange ujya ukunda gushima ngira ngo n'abanyafurika benshi barabishima urwego uyu munsi ibihugu birimo Niger birimo Mali birimo ubwo navugamo na Guinea na Burkina Faso urwego biriho ndetse n'uburyo biri kwibuka na Senegal rusange umuntu agashyiramo na Senegal bimeza ibi bihugu mu kiganiro twakoranye gushize warambwiye bitari ko n'ubundi ibi bihugu cyahoze ari igihugu kimwe biri muri Empire du Mali bivuga ngo amateka agaragaza ko barabishenye barabitandukanye divise pour Rurenge yabagizeho ingaruka iyo divise pour Rurenge niyo yatumye dufite abanyekongo bavuga ikinyarwanda abagande bavuga ikinyarwanda n'abandi abarundi bo n'uburundi bwose bwa Rwanda kuki ibibazo biri muri East Africa uyu munsi bishingiye kuri ayo mateka bikidukurikirana kuki bihari nyamara muri Empire du Mali irimo ibyo bihugu mvuze byose uyu munsi bikaba ahubwo biri gukora alliance byishyira hamwe ni sinye nziza cyane n'icyo kibazo ni cyiza kuko benshi ntabwo bakizi izi impamvu nuko ayo mateka si asaya yacu se twashyizeho imipaka se twashyizeho bo kenshi mu ishuri bakubeshya ngo ni conference de Berlin si nayo kuko ibyo byabayeho mbere ya Berlin uyu mupaka utugabanya na Congo wagiye mu gihumbi 1867 conference de Berlin muri uko igihe yatangiriye muri Oktoberi mu gihumbi 1884 ntabwo ari conference de Berlin hanyuma icyo gituma abo bantu bari inyuma y'umupaka batera ikibazo baze ngo nukubera iki ni ibintu bakoze babishaka iriya mipaka n'ahandi ba icyo bita frontiere ligne donc bati baca umupaka nk'uca umupaka ku rupapuro nk'uca umurongo ku rupapuro atitaye ku maroration ari hagati ya population icyo bita nation ubundi nasiyo ni ire mu mupaka bariya bo nasiyo ntibayitaho noneho bagakira ikintu bita minorite inyuma y'umupaka abigira bishaka iyo minorite aho iri bakayegera kuko kenshi minorite ikunda kugira ikibazo bo bakayegera ati nyibwe tuzabafasha mufate n'ubuyobozi dukorane iyo minorite bakayidiresa contre la majorité ni ibintu byabaye no muri za Liberia bazanye abantu abacakara bavanye muri Amerika abari baza kuyobora igihugu basanze aho ngaho batavuga n'ururimi bavuga igikreyore ni ibibazo biri muri Nigeria no muri Sierra Leone muri Liberia no muri Sierra Leone naha rero nicyo bakoze noneho uravuga uti biriya bihugu byari Mali nabyo barabikata Mali bayikasemo ibihugu 10 ubu ntibizagutangaza bisubiranyije bigafatana natwe harageze yuko
iyo mipaka badushyiriyeho tuyirenga tuyirenga hariho projet y'igitabo ngiye gusohora Afrique Afrique fédérale de l'Est turebye dukurikiza iyo shema tukarenga imipaka tukagira Afrique fédérale de l'Est ibibazo byose by'izo ntambara ubukene ubushomeri byose byashiraho icyo gihe abantu baturwanya ni ugusida ugusida yaturwanya ntambaraga igifite do nta waturwanya icyo gihugu cyashoboka niyo solution kugira ngo ibihugu bibazo turimo tumaze mu imyaka 64 birangire kuko nta kuva bakubwira ngo independence formelle nituragira amahoro muri ibyo bihugu n'umunsi n'umwe haba muri Congo haba Burundi haba mu Rwanda Tanzania yagerageje kubera yo ntabwo yigize igira amoration oxida kuko ibyo bibazo byose nibyo twatewe na oxida Tanzania kuba imeze kuriya ntugire ngo nukuturusha ubwenge kuba nta ntambara zo muri Tanzania nta makudeta aba si ukuturusha ubwenge kuba hari intambara ziri haga iwacu no muri suku ibicucu nuko nyine twebwe oxida dufiteho imbaraga kandi gahunda yari ibyo ngibyo ari kuturyanisha ntabwo twari kunanira abantu babukunda ni gute kano karere ayo mateka navuze atuma dufite izo population zifite n'abaturage bavuga ikinyarwanda bihugu byo bihugu babihora bihaza mu bibazo twe hakorwa iki kugira ngo aho kugira ngo ibi kibazo bibe igisubiza ahubwo gihuza abanyafrika icyambere nuko ikibazo twagize nta wigeze amenya ko ari ikibazo gihari ntawigeze amenya ikibazo dufite kuko muri biriya bintu bya colonisation n'ubucakara ikintu cya mbere bakurinda ni ukumenya ikibazo cyawe bo ni we bagomba kukimenya numva cya gitabo twari tuvuga syndrome du sauveur blanc uriya muntu wagukoronije niwe ufite solution y'ibibazo byose wowe nta kibazo wowe ntabwo ugomba gutora solution y'ikibazo ibibazo byose ibisubizo bifite mu ntoki niwe rero uriya muntu w'ibisubizo afite nibyo kuguma muri iyo situation we iramufasha iramukiza mwebwe amaraso yanyu niyamukiza kuryana kwanyu nibyo bimukiza urwango rwanyu nirwo rumukiza afite interest ko muhora muri ibyo ngibyo ubu rero iyo mwabimenye noneho tukayemenya dufite muri periode nk'iyi atakidufata ku ngufu kubona batakiza ngo bafate abantu babajyane bajye kubagebe cakari wabo kubona batakiza ngo badukurunize nk'igihugu nk'uko bari bazi yuko igihugu cyaba kizabaho kugira isi ishire si ukubera impuhwe zabo si ukubera nobuzie ni uko hari izindi mbaraga zibari hejuru uyu munsi rero iriya saheri ntabwo iba iriho iyo hataba izindi mbaraga natwe rero ni okazio ni opportunite tutagomba kwitesha ku buryo twava muri ibi badushyizemo ntabwo twishimiye intambara za buri munsi ntabwo twishimiye ubukene bwa buri munsi ntabwo twishimiye ko abana bacu baba barwanira viza ibyo ni ibintu twagombye guhaga ubu rero ni okazio ane parati ni igihe cyiza cyo kuprofita tukava muri ibyo ngibyo ubona nk'iyi mesaje ya Perezida Kagame yo gushima agashimira ibyo bihugu ikwiye gukurikirwa n'iki wenda ku ruhande rw'ibyo bihugu bindi yashimiye cyangwa se n'abaturage ikwiye gutanga iri somo iyo mesaje sinzi umuntu utayiprofita sinzi ari we ngewe ndumva ishimije cyane kandi irama courage ya proje nakubwiye igitabo irama courage n'umuntu afite icyizere sinzi ko abantu bose bayumva gutyo ariko abeshi cyane cyane nk'urubyiruko bagombye kuyumva ko iri positive nta n'iyindi ndabona ameze nkayo sinjye kubeshya ntabwo ndabona ibindi bintu bishimije nk'ibyo nkiri hanze muri 2013 abakuyeho amaviza numvise ari ikintu gitangaza biranshimisha cyane hanyuma numvise hari n'igihe yigeze kuvuga nuko mba ntafashe amatariki ati hari muri 2013 avuga ati muri 2019 tuza dufite pasiporo afurike numva ni nk'inzozi ariko iryo jambo na 2019 cyangwa muri 2020 ibintu nk'ibyo kuko muri haje pasiporo ya East Africa avuga ati noneho ati tuzabona pasiporo afurike muri 2020 numva ni amamesaje meza ariko kubera
ayavuga mukayafata gutyo nimuyumve mukumva ntihagira abantu bandi babyigana ugasanga ni ikibazo gusa biriya bintu byo kuri ama visa hari ibihugu byabyiganye byabiguye kubona passeport ya Nigeria visa Nigeria byabiguye ya Centrafrique ya Angola ariko sinzi harushokwa n'ibindi bihugu ariko bibi ndabizi neza byiganye u Rwanda no bakuraho izo visa zo kunaniza ukagiyona ugeze kuri aeroport wawe na Brazzaville kujyayo bagomba guca muri ambassade yabo ukarinda no kugira letter d'invitation no bahise babikuraho hari ukuntu buriya hari influence ishobora ku nibyo yavuze ntubona iyo discours yavuze ibyo byose harimo abayumvise tuzabimenya kandi tuzabimenya twumve ko tugomba kurenga amateka esa yacu ibi turimo si ibyacu ibi turimo ni ibyo gusinda tuve mu bintu bitari ibyacu ntacyo bizatumarira none tubimaze n'imyaka 64 ntacyo byatumariye ubuse bizatumarira iki tubivemo tugerageze ibindi reba iri alliance do Sahel muzarebe nuko mudakurikira ngo murebe akanya gato bimaze hari impinduka nyinshi ku baturage hari impinduka nyinshi uko giye turavugana kenshi hari abantu bitwa Bertrand Tatsinda tuvugana hari aba geopoliticiens bajya bamamagara hari na France natwe rero iyo discours prise wacu yavuze tugira imana babe bayumvise kandi nziko hari abayumvise neza ndaza kubimenya ibyo byose sinza kubura ama feedback uruvuze muri Sahel kugeza ubu twakunze kuvuga kenshi uko iyo kubasha kwigobotora abanyaburayi abanyamerika oxida ko bisaba gushirika ubwoba perezida Faye ari gushirika ubwoba mu buryo abantu benshi batari biteze akagaragaza rwose ijambo kita mu kinyarwanda ko ari gukora mu jisha abafaransa bizaramba bino bintu abafaransa ubu ngubu nta utabakura mu jisho nta n'umwe igihe kigira erega nta kintu nta gahura gahanze nize kumva rimwe pasiteri ambasaderi muto avuga gutyo nta gahura gahanze ibintu birahinduka uriya Faye ndabazi ko uriya Sonko nari narinzi cyane ko ari panafricaniste ntabataniye na Traore biriya bakora byose ntabo bitaniye iriya ni Saheli yose iraza kujya hamwe mu byitege abafaransa bo barabizi kuva kera kuko yavuze akirahira ntabwo yavuze France efa gusa yavuze ko n'abasirikare b'abafaransa bagomba kuva muri Senegal hari base militaire hari n'iy'abanyamerika avuga ko bagomba kugenda bose France bashuje vuba na vuba bati twari twiteguye pour dire que bari babizi kuko kwa kwari biteguye nuko babona ko barambiranye no kubera iki oya bari babizi kuko iyo haba kera ntabwo usunga baravuye muri prison Ntanubwo Faye yari gutsinda. Iyo abakera Sonko barapfiriye muri prison barashyize ubundi barabizi ko bidashoboka. Rero igituma biteguye barazi ko iyi muvoma ibimwe bwe mubona bo barabizi ko bidasa bitajya bisubira inyuma. Kuko ntabwo bari bazi ko bazava muri Niger, ntabwo bari bazi ko bazava Burkina Faso. Bari bavuye muri Mali bumva ko Mali bazayigarukamo. Bifashe Burkina Faso ntibyakunze barabona yuko minsi mike rindi uraza kureba na Togo iravamo sinzi nuko mutakurikiye ngo n'igituma sede yabitateye bivuze ngo ni kubera iki ariko sipe yari ifite ubushobozi oya bari kuyifasha France yari kuyifasha ariko azi ngo ni kubera iki itateye hageze wasanga perezida wenyine wa Nigeria ari wenyine nabwo sena yamwangiye bagiye kubona abaperezida basigaye muri sede bashaka gutera ni uwatara wenyine nawe akavuga ngo reza bata imwe noneho bati banga kubivuga nuko babihagaritse ndabona hari ibintu byinshi byahindutse muri Afurika mwe mutazi sede yawo kubera yapfa kugira kuri kuri amafaranga ubufaransa buyiha impitwe ni europeyene n'ubu bayihaye 100 miliyoni bagira ngo yinginge biriya bihugu bitatu bigaruka iwabo kandi yapfuye ubusa ntabwo bizasubirayo ahubwo byinto na Dakar iravamo na Senegal iravamo rero ibintu biri ko birahinduka nta bwoba nta mu perezida ukwiye kugira ubwoba bwa gusa hakorwa iki kugira ngo imyumvire politike gushirika ubwoba no gufatanya biri muri Sahel bigere muri bino bihugu byacu byo muri South Africa byose ni influence byose nk'ubu ngubu ibyo byose bari ko barayibona ni nacyo
ni nacyo batinya bari obsiditinya wibuke ko bajya kwicana na Sankara Mitterrand yaravuze discours officiel yaravuze ati discours za Sankara uzumvise ntusinzira niko yivugiye nyine mu kanwa ka Mitterrand ati umvise discours za Sankara uradasinziriye atesi ati hagize abandi ba president mwigana ikiba batinya n'icyo ngura kumwica vuba n'icyo ngicyo ati agize freelance ku bandi ba president Gauriya Burkina Faso na Niger bazi ko ari ibyagoyita bazi ko byavuye muri Mali iyo tuma goyita agifata pouvoir bashatse kumwica vuba na vuba bagize amatentative atanu bagira ngo bamwice nta kindi gihugu kiri hamwigana kubera bamwishe ibindi biratinya ubu rero bananiwe kumwica si kubera goyita ari abashimishije si kubera Sebozie nuko yarabite security ya Burusiya noneho bitinyura Ibrahim Traoré biramutinyura nawe gufata pouvoir bitinyura Chiani muri Niger ubu rero uwari we wese none yatinyuka kuko ntabwo bari abariho kubera impuhe z'Ufaransa nta muzungu ugira impuhe mwirabura ibyo mubimenye nta numwe uriya bazungu bashakaga si ukumukunda kuko ari umwarabu si uko ari umuribye na Kadhafi ari umuribye baramwishe ukubera yari umukozi wabo agomba gukora mu nyungu za France icyizere cy'uko biriya bintu bishobora kugera muri kimwe gice cy'Afurika cyo muri South Africa ukurikije ukubona bimeze ubona ari ibintu byavuba ni ibintu byavuba ndakubwira icyizere ni iki icyizere ni uko muri region yacu hari ibibazo icyizere ni uko muri ibibazo hari nta sécurité hari n'ubukene hani ni byose birahari cyane gute nta shuri ryiza ribaho nka Romaleur iyo muri yales iyo nta kibazo mufite ntimunatekereza nicyo gituma uri abakora uko bashoboye babaye inkunga babaye n'ibiryo imumuhaze ntimutekereza ariko uyu munsi kubera ubufaransa buri muri situation economique mbi cyane ntibazongera gufasha n'ihugu bafashaga icyo gihe rero bituma batekereza noneho biriya ibi ni byiza situation nk'iyi ntukayange rimwe na rimwe hari igihe ibi ngibi ari byo muti w'ibisubizo yiga intambara yose mujye mubyibuka intambara yose irangizwa n'amahoro na crise economique irangizwa na abundance irangizwa n'ubukire ubukene bwinshi burangizwa n'ubukire ko ntabwo rimwe na rimwe crise economique muri ekonomisi abantu mwize ekonomi murabizi ko ikenewe rimwe na rimwe na inflation turwanya ni byiza ko ihoraho ariko ntirenge kabiri ku ijana kandi inflation ni ikintu kibi murabizi ariko yitabayeho kiba ari ikibazo reka rero mbashimire mwese mwakurikiye ikiganiro reka nshimire by'umwihariko Dr. Rusa ku mwanya we n'ibisobanuro aduhaye nk'uko yabivuze ati twitegeye impinduka twitegeye influence reka tubitege amaso kandi tuzagenda tubigarukaho tukareba nyine influence mu bihe biri imbere mu biganiro byacu bitaha Dr. Wakoze merci à vous.